umucungagereza wishwe azira ko atabariza abanyururu, atabariza imfungwa. Uyu yitwa Mwiseneza Jean Paul, akaba yarakomokaga i Nyamata, bakaba barasanze abantu bamusogose. Hari umugabo wagaragaje uburyo bamukuye amenyo mu yicarubozo yakorewe. Umucamanza yavuze nta bimenyetso, nta cyemezo cya muganga. Hari undi nawe baziritse umugozi ku gitsina ku buryo yari agifiteho n'ibimenyetso, ndamuzi n'amazina agira n'abigiritse kuko twari dufungana. Kugeza ubwo mu myaka ya 2016 na 2017 noneho ngiye gukurikirana amakuru ye, ndabivuga ngo rwa rurimi rwa Kinyarwanda rufefetse, yabaye umugore nk'abandi. Twongeye kubasuhuza inshuti bakunzi ba gahunda z'ibiganiro byacu, turabifuriza ibihe byiza aho muri hose, haba mu Rwanda no hirya no hino ku isi. Mu kiganiro cy'uyu munsi tugiye kurebera hamwe n'abatumirwa mubona mu kanya ikibazo gikomeye kijyanye n'iby'iyicarubozo, by'umwihariko muri za gereza zo mu Rwanda. Bamwe muri iyi minsi mushobora kuba mwarabonye abantu bahererekanya video yakozwe n'umunyatanzania avuga by'umwihariko iyicarubozo yabonye muri gereza ya Gitarama. Ariko nk'uko muri bubikurikire muri iki kiganiro, ntabwo icyo kibazo kiri muri iyo gereza yonyine, kiri no muri za gereza zitandukanye zo mu Rwanda. Kugira ngo rero iki kibazo tumenye neza uko cyifashe, turi kumwe n'abatumirwa batatu. Duhereye kure muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Jean Bosco Ngarama, wafungura mikoro yawe muri iki kiganiro. Uri mu bari budufashe kumva ko icyo kibazo atari inkuru mbarirano, cyangwa ko atari ibyo wumvise abantu bavuga, cyangwa ko utabisomye ahantu, ahubwo ko wowe ushobora kuba uri umuhamya wabibonye imbona nkubone. Turagusuhuje, ariko mbere ya byose ikaze, turizera ko muri amahoro muri Amerika. Jean Bosco, Warakoze cyane bwana muri nabi. Nkuko mumaze kubivuga, amazina yanjye nitwa Ngarama Jean Bosco, ntuye hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. N'ubu ibyo bitosheje muri presentation, kandi nkaba ndi umuntu wanyuze mu magereza menshi atandukanye. Turaza kubiganiraho. Murakoze. Urakoze cyane Jean Bosco Ngarama. Umuntu rero akaba yakwibaza ati ese iyo abantu bahuye n'ako kaga bari muri gereza, ese bagira uwo batakira, bagira aho barega, amategeko afite uko barengera? Turi kumwe na Valentin Akayezu Muhumuza, ni impuguke mu mategeko. Abakurikira ibiganiro byacu mukunze kubona ko anyaruka iyo tumuhamagaye kugira ngo agire ibyo adufasha gusobanukirwa kurushaho mu rwego rw'amategeko. Nk'ibyo ngibyo araza kugira icyo abitubwiraho. Tubanza tugusuhuze rero, uri mu gihugu cy'Ubuholandi, ufunguye mikoro. Valentin Akayezu Muhumuza, ikaze, turizera ko muri aho muri amahoro. Turaho Jean Claude, ndetse nyine ibi bihe bitoroshye by'imbeho, urumva ko byagize n'icyo bikora ku ijwi ryanjye, ariko turakomeye nta kibazo. Ngo ndamukije Ngarama kuva muri Amerika, ndamukije Muzehe Matata kuva mu Bubiligi. Komere mwese. Murakoze cyane Valentin Akayezu Muhumuza, no kwihangana n'ubwo ufite ako kabazo ko mu mihogo. Turizera ko bidatinze uzaba wakize neza, nibyo tukwifuriza. Hanyuma rero Joseph Matata, abanyarwanda n'abanyamahanga barakuzi, barakumenyereye nk'umwe mu mpirimbanyi z'uburenganzira bw'ikiremwamuntu, akaba ari nawe muhuzabikorwa wa CLIR, akaba ari ikigo giharanira guca umuco wo kudahana n'akarengane mu Rwanda. Joseph Matata mu Bubiligi, ikaze, turizera ko mumeze neza. Mbona umwanya wo kugusuhuza bwana Murindahabi Jean Claude, ndasuhuza Jean Bosco Ngarama na Muhumuza Valentin. Turi kumwe hano nk'abashuje abakunzi ba Rosep Info, abakunzi ba Radio Urumuri, ahantu hose ibiganiro byawe bihita. Ndabashuje bose abatwumva muri aka kanya n'abazatwumva mu minsi iri imbere. Murakoze. Urakoze cyane Joseph Matata. Muri iyi minsi uri hirya no hino utanga ibiganiro, usangiza abantu byinshi uzi, kandi
wowe na bagenzi bawe mufatanyije muri kiriri mukorera ubushakashatsi no ku kibazo nk'iki ngiki kijyanye n'iby'iyicarubozo ubifiteho amakuru menshi. Niyo mpamvu twishimiye ko tubana muri iki kiganiro ukagira icyo usangiza abadukurikiye. Mbere y'uko rero twinjira mu kiganiro hamwe n'aba batumirwa bacu, hari uwavuga ati koko ati muri iyi minsi twabonye n'abanyamahanga barimo umunyatanzaniya wakoze ka video kavuga ku iyicarubozo muri gereza ya Gitarama. Ariko mu by'ukuri hari ushobora no kuvuga ati ubwo nyine n'ibyo muri gereza ya Gitarama, cyangwa akavuga ati ako ni akavideo kakozwe hashize iminsi. Ariko ndagira ngo tunafatire ku bya hafi aha ku byo muri iyi minsi twagiye twumva. Ndagira ngo yaba mwebwe mudukurikiye yaba ndetse n'abatumirwa bacu tubanze twumve nko muri iyi minsi uko Aimable Karasira yavugaga ko muzi ko nyine yafunzwe muri uyu mwaka, yavugaga ko afungiwe nawe akorerwa iyicarubozo, ko akubitwa kandi akabona n'abandi bakubitwa, ndetse hakaba n'abashiramo umwuka bakahagwa. Umuntu nyamuntu si igihagararo, si imisusire, ufite imitungo wo ku muntu nyamuntu si igihagararo. Ijwi ry'Amerika mu kiganiro cy'iminota igera muri 6 twagiranye kuri telefone akoresheje telefone ya gereza ya Nyarugenge afungiwemo, yavuze ko muri rusange akurikije imikorere y'ubutabera bw'u Rwanda atiteguye kuburana urubanza y'isi kinamico. Mu kiganiro yahaye Ijwi ry'Amerika, Karasira avuga ko muri gereza bagerageza kumwicisha inzara, agasaba ko abavugira bagerageza kumwoherereza ubufasha. Kenshi arashimangira ko atazongera kuburana, ati ntabwo nzongera kuburana n'akantu gatsiko, erega nge ndi imfungwa ya politiki, nzafungurwa n'icyemezo cya politiki. Akomeje kubazwa niba atazaburana urubanza rwe mu mizi, Karasira yagize ati umva nge ndumva ntazaburana kuko ibintu byo mu Rwanda ntabwo ari ubutabera, hano tubyita ubutareba, ntabwo nshobora guta umwanya wanjye. Yongeyeho ko ibintu by'imanza kuri we ntacyo bivuze, yatubwiye ko ushobora kuburana wemera ibyaha usaba n'imbabazi ariko bikarangira ufunzwe ku gihano cya burundu. Mu ijwi ryumvikanagamo urusaku rw'abantu benshi, ati ngewe ibintu nakoze ntabwo umutima wanjye ushinja, ati ikintu gikomeye ni agatsiko umuntu ahanganye nako, igihe kazajya hasi ibintu byacu bizamenyekana, dushobora no kuzaba twarapfuye abuzukuru bacu bakabibona. Mbere yo kugaruka ku mpamvu zamuteye kujurira icyemezo cy'umucamanza wa mbere, yabanje kugaruka ku mibereho ye muri gereza ndetse n'abandi bafunganywe. Karasira yavuze ko afungiwe ahantu habi, ko ahakubitirwa agakorerwa iyicarubozo kandi ko n'abandi bafungiye mu bucucike bukabije. Byumvikanye avuga ko hari abirwa bavutswe ubuzima ku mugaragaro bikorwa n'abacungagereza. Umucamanza yamugaruye mu murongo amusaba kugaruka ku mpamvu zamuteye kujurira. Yamubwiye ko adakeneye ko amwinjiza mu bibera muri gereza. Ku iyicarubozo, Karasira avuga ko ahura naryo muri gereza. Ubushinjacyaha buvuga ko gereza ikurikiza amategeko ayigenga, busobanura ko ibyo avuga ari amagambo gusa nta bimenyetso. Ubuzima bwacu bwarapfubye, byakisutse 94. Tumvise ibyo avuga tubigezwaho n'umunyamakuru wa radiyo Ijwi ry'Amerika mu gace k'inkuru yakoze umunyamakuru Eric Bagirubusa. Aravuga ibyo gukubitwa, akavuga ibyo kuba atabasha kubona ifunguro, akavuga yuko abona n'abandi bakubitwa, hakaba n'abagira n'abahagwa. Noneho yabivugira imbere y'umucamanza, umucamanza akabivuga yuko biterekeranye, ko mbese azanye ibintu bitajyanye n'urubanza. Hanyuma umushinjacyaha akavuga yuko urumva ko nawe nyine akabitera utwatsi. Ndagira ngo tunumve Rashid Hakuzimana kuko nawe yasobanuye ikibazo cy'iyicarubozo yagiriwe, kuko muri iki gihe arafunzwe, ariko mbere y'uko afungwa kuri iyi nshuro ya kabiri yaravuze ko afungwa ku nshuro ya mbere yahuriye n'akaga. Ni kuri mikoro ya Eric Bagirubusa w'Ijwi ry'Amerika. Aho kwica gitera we icyo kibimutera, aho kwica gitera we icyo kibimutera, aho kwica gitera we icyo kibimutera, aho kwica gitera we. Imbere y'itanga
itangazamakuru Bwana Hakuzimana ntiyatinye kumanura ishati agaragaza ibikomere avuga ko bikomoka kwica rubozo yakorewe muri gereza. Biriya bintu birahari inshuti, wenda ntabwo ndambara ubusa kuri televiziyo y'igihugu cyangwa kuri televiziyo mpuzamahanga, ariko reka nkwereke nibura kimwe muri byo. Iyi ni ingovu y'inkoni, urukingo nguru. Uretse ibyo mbanyuma agapfukamunwa nasamye, urabona ko hano nta menyo arimo. Torture mu magereza zirahari, kandi ntabwo urukiko ruriya rubitegeka igihano umuntu aba agiye gukora muri gereza. Cyategetswe n'urukiko, ariko RCS cyangwa se leta y'u Rwanda nikosora ibi bintu. Birashoboka ko Karasira Aimable yaba ari gukubitirwa muri gereza. Kenshi iyo bivuzwe mu manzu ubushinjacyaha bwibutsa ko uwakorewe yica rubozo aba agomba kuregwa ari mukoreye agakurikiranwa ku giti cye. Aba rero babitangaje mu minsi ya vuba, ariko muri iyi minsi ikibazo cyongeye kuvugwaho, ikibazo cy'iyicarubozo, kubera video yasohowe n'umunyatanzania avuga ku iyicarubozo ribera muri gereza ya Gitarama. Muri aka kanya turagira ngo tunyuzeho na gace gato cyane kugira ngo nyine tunabarangire ushaka kuzareba iyo video yose azayirebe. Hari n'abagira bati ibyo avuga bishobora kuba birimo amakabyo, bimwe bakaba ari byo. Ubwo turaza no kumva n'icyo abatumirwa bavuga, ariko reka kumva gace gato. Zinakiri na kuweka jela hii kwenye 10 ama 5 ama 3 bora zaidi ya jela hatari mno kuwahi kutokea duniani. Gitarama ilijengwa kwa ajili ya kumudu wafungwa 400 tu, lakini mpaka sasa inabeba wafungwa 7,000. Mara 18 kwa makadirio. Hali hii inapelekea mahesabu ya wafungwa 4 kurundikana katika eneo la hatua 3 tu. Hili laweza likawa la kawaida sana ukisikia hapa, lakini ukijaribu kutoka nje ya bandiko hili na kujikuta ukiwa umekaa na watu 3 wengine ndani ya eneo la hatua 3 tu, kidogo waweza kuelewa. Hakuna mahali pa kulala, kujilaza wala pa kuketi. Wafungwa usimama waking'atwa na jua na kupoozwa na mvua, kwa kuwa jela hii kwa kiasi kikubwa haina pala kwa kinga wala kuwafunika na mvua, jua wala baridi. Kutokana na kutapakaa kwa wafungwa hao kwenye eneo hili dogo, inakuwa ngumu sana kwa mfungwa kutaka kwenda chooni akafika kwa muda. Hali hii inapelekea wafungwa kujisaidia popote pale, na hivyo basi kujaza vinyesi, mikojo na harufu kila eneo. Wafungwa huozeshwa na kumomonywa miili na bakteria mpaka kufa kwa sababu ya kujiweka karibu, aidha kwa kulala ama kusimama kwenye vinyesi na uchafu wa kila aina. Wakoze ino video avuga ku by'iyicarubozo muri gereza ya Gitarama, yaravuze ngo ntaho bitaniye n'umuriro utazima. Buryo usobanurwa muri Bibiliya, umuriro utazima, icyo bita mu Gifaransa l'enfer. Ariko rero biranumvikana kubera ko ni gereza nk'uko bisobanura muri iriya video, yari yarubakiwe abantu 400, none ikaba irimo abantu basaga 7,000, aho abantu batagira ubwiherero bukwiye, bivuga ngo imyanda babana nayo, bakaba ku gasi, niko bisobanura. Izuba ntibagira aho baryugama, n'imvura ntibagira aho bayugama. Urumva ko rero n'ibijyanye no kubona icyo gushyira mu nda ni ikibazo gikomeye. Hanyuma hakabamo n'indwara nyine kubera iyo aho hantu hadakwiye ikiremwa muntu. Indwara zihaba yuko zinahitana nyine benshi muri bo. Nuko nguko abisobanura mu ijambo rimwe, akavuga yuko ari umuriro utazima. None rero batumirwa bacu, nkaba ngira ngo mbabaze ibi bintu mwebwe mubifata gute? Mpereye nko kuri Jean Bosco Ngarama, kubera ko we ntabwo ari ibyo wabariwe, ufite uko ubizi, ugiye kuduha ubuhamya bw'ibyo wabashije kwibonera. Ese baba bariya babiri, Aimable Karasira ndetse na Abdul Rashid Hakuzimana,
twabumvise noneho kongeraho n'iriya videwo tubonyeho agace wazashaka yazayumva yose kuko iri kuri interineti. Urabibona nk'ibiba hamwe na hamwe muri gereza, urabibona nk'ibintu birimo ibikabyo, cyangwa hari uburyo wabisobanurira abantu? Jean Bosco Ngarama. Murakoze cyane bwana Jean Claude kuri iki kiganiro mwateguye kuri uyu munsi wa none kugira ngo tuganire ku bibazo bibera mu magereza y'u Rwanda cyane cyane, ariko icyo numva turi bugarukeho ni ikijyanye n'iyicarubozo. Mu by'ukuri rero mbere y'uko ntangira kugira icyo mvuga ku byunzi ku bijyanye n'amagereza nk'umuntu wabayemo, ndageraga ngo mbwire abanyarwanda batwumva kimwe n'abandi bantu bose bumva ururimi rw'ikinyarwanda, kuko nafungiwe mu kigo cya gisirikari kivamo mfungirwa muri ranzu ya Minisiteri y'Ingabo hariya leta majoro, kivamo mfungirwa ikamiho nahamaze iminsi 304, aho hose nari kwiyica rubozo. Ndahakurwa mfungirwa mu kigo cya gisirikari muri gereza ya gisirikari ku Murindi, naho nahamaze ijoro rimwe ndahava mfungirwa mu kigo cya gisirikari Kanombe, nahamaze icyumweru mba mu nzu nta muntu mbona ntaki, naho ndahava mfungirwa kuri brigade ya Nyamirambo, naho ndahava mfungirwa muri gereza ya Disney Futrand ariyo bita prison centrale ya Kigali, nahamaze hafi umwaka niho naje gusohoka. Kandi aho hose mvuze nabaye yari dosiye imwe nakurikiranwagaho ikintu kimwe. Ubwo hambere ni mu nzego z'iperereza mu bigo bya gisirikare n'ibindi, kugeza ninjiye noneho mu nkiko za gisivile, kuko hagati aho muri izo nzira nanyuzemo, ahubwo hari aho nibagiwe nabaye no muri iyo nzira navuye ikami ninjira igikondo kwa Kabuga, nahamaze iminsi 3, barahanjyana banjyana muri auditora militaire mu nkiko za gisirikare, barahankura niho banjyanye ku Murindi, bahakura banjyana i Kanombe, bahakura banjyana i Nyamirambo, bahakura banjyana Disney Futrand. Ibyo bivuze rero kugira ngo mbwire abadukurikiye mu by'ukuri yuko hari amwe mu makuru nzi mu bibera muri gereza z'u Rwanda ndetse no mu bibera muri ziranzo z'ubwihisho zikoreshwa n'inzego z'iperereza rya gisirikare. Nk'uko mubivuze rero, ndagira ngo tuvuge ku kijyanye n'amagereza. Mu kanya twari tumaze no kureba video, hari abantu bajya bibaza wenda nk'abataragera muri gereza rwose bagiriwe ubuntu, Imana izakomeze ibafashe, umwanzi yakwifuriza kujya muri gereza. Hari abantu bajya bibaza cyangwa banyura kuri ziriya nzu zitwa gereza cyangwa bajya gusura bakabuzibona bakavuga gusa ngo banyururu barimo cyangwa imfungwa zirimo ngo babayeho ku buryo bakurikiranwa na leta, ariko muri gereza haberamo ibintu byinshi cyane kandi bibi. Mbere y'uko rero mvuga kuri ibyo biberamo, gereza ni igipango kinini kiba gifite ubuyobozi bwa gereza, ari directeur wa gereza wo hanze. Icyo nshaka kuvuga gikomeye kiberamo hari imbere nuko muri gereza imbere bubatsemo inzego zitwara kimwe n'inzego ziri mu gihugu, kwa kundi za zindi FPR inyuramo irenganya abaturage. Ndashaka kuvuga ngo bigaragare neza yuko gereza zose mu gihugu ubundi bayita imbere gereza bayita umurenge, mu rurimi rw'igifaransa ni segiteri. Noneho uwo murenge ugira umuyobozi wayo bita secrétaire exécutif cyangwa umunyamabanga nshingwabikorwa. Ni umwe mu banyururu w'umutoni kuri directeur wa gereza, uko directeur ahindura umuyobozi uhagarariye imfungwa igihe ashakiye, kandi agomba gushyiramo n'inshuti ziwe cyangwa ibikoresho bye, azakoresha ibyo ashaka byose agashobora kubigeraho. Uwo rero niwe ubushinzwe, urebye muri rusange niwe uhagarariye icyo gipangu iyo gereza yose. Ni umwe mu mfungwa, afite rero komite imufasha kuyobora. Ubwo urumva navuze ko ari umurenge, hakasemo noneho utugari, abadarutse mu Rwanda akagari ni amaserire. Ayo maserire nayo akasemo imidugudu. Iyo midugudu nayo ubu ngubu bambwiye ko ngo bashyizemo na structure nshyashya yo mu Rwanda, ibi byitwa amasibo. Ibyo byose rero ngaruka ku rwego rw'umurenge. Ubwo nari ndi muri gereza harimo ngo ubwo ku murenge ngo ushinzwe imibereho myiza y'abaturage n'ushinzwe ubukungu. Abo bantu mu by'ukuri inshingano zabo wumva ziba zisobanutse ukurikije ahantu abantu baba bagenda, avuga nko muri gereza. Gusa kuri uwo w'imibereho myiza y'abaturage niwe ushinzwe gukurikirana habira byo kujyana abantu kwa muganga no gutuza abantu, gushakira abantu aho baryama. Izo nzego rero zose maze kuvuga zikurikirwa n'urundi rwego rundi ruriho rubi runakoreshwa nabi, urwego rwitwa
rw'umutekano uyoborwa n'uwitwa burigadi. Uwo burigadi rero aba yica agakiza, uwo niwe ucunga na ya kasho. Buri gereza yose mu gihugu rwose bisa amakuru yo kubeshya, buri gereza yose mu gihugu ifite kasho imbere muri gereza ifungirwamo abakoze ibindi byaha bidafite aho bihuriye n'icyo bafungiye. Ikibazo rero byo si n'ikibazo, ahubwo ikibazo ni uko hazamo no guhohotera abantu bakaza gukorerwa rya yicarubozo twahoze tuvuga, rikorerwa muri aho makasho ari imbere yo muri gereza. Iyo atariho ryakorewe barabasohora bakabajyana mu biro bya diregiteri, akaba ariho bajya kubakorera iyicarubozo, noneho bakaza kubagarura muri gereza babafungiramo. Kuko nibazwa kenshi iyo bari gukorerwa iyicarubozo babazwa bajyanywe hanze mu biro bakabakorera n'iyicarubozo, noneho bakaza kubafungira aho ngaho, aho umuntu adashobora ntawe umusura, nta n'ubwo bagwa ibintu byo kuryamamo no kurambarara hasi ku isima. Namwe mwibaze ubukonje bwo ku isima. Hamwe n'ibyo rero habamo n'abandi bantu aho muri gereza ba maneko bashinzwe kunekera ubuyobozi bwa gereza, babohereza amakuru ya buri munsi ku bantu baba bashaka. Turaza kugaruka nko kuri abo ngabo bakarasira twavugaga. Iyo winjiyemo rero baherezwa briefing, babahereza amabwiriza, bakavuga ati mujye mukurikirana uyu muntu uyu n'uyu, mumenye abo bavugana, mumenye n'imirimo yiwe ya buri munsi. Ikindi bakurikizaho no kukubuza ko baguhereza aho uryama kugira ngo ubanze utumutwe. Reka ngaruke rero nko kuri gereza ya Dizinefutranti nabayemo mu mwaka wa 2011. Aho hantu mu by'ukuri natwe ubwacu twahahuriye, nanjye ubwanjye ntahuriye n'ibibazo bikomeye ntaretse bagenzi banjye, kuko ntabwo hari ibintu byinshi tutari twemerewe bitewe bashingiye ku byo turegwa. Baravuga ngo abantu bateye ibisasu, ubwo bari bafite uburyo badufata bitandukanye n'abandi banyururu. Ntiwemerewe kujyanwa kwa muganga, ntiwemerewe no guhabwa aho kuryama, ko ari ukuzerera cyangwa ugashaka kugucumbikira cyangwa ukaryama hasi. Abantu bateye ibisasu ubwo byavugwaga mu yihe myaka, mu wuhe mwaka? Muri 2011. Muri 2010 General Kayumba Nyamwasa amaze guhunga, hari inkubiri yabayeho muri FPR ariko n'ikibuye bari bahiritse. Baravuga ngo hari abantu bakorana na Kayumba Nyamwasa na FDLR ngo bateye amagerenade ku magerenade yari yateye mu mujyi wa Kigali. Abo bantu rero niho haje kuza abantu bafata abantu benshi cyane mu gihugu, babakusanyiriza muri za nzu z'ubwihisho zira za Safe House, babakorera iyicarubozo. Aho nanjye rero akaba ariho nafashwe bajyana za Kami nsangayo abo bantu barengaga 60 twari dufunga ngo ikami, kuko hari igihe umuganga yatambukaga nko kuvugisha abantu kwidirisha, noneho yigeze aza guhagarara ariko ampamagaye ari kumvugisha, ndeba mu gitabo yari afite mbonamo harafungiye abantu barenga 70, kuko hariho nimero narabibonye mu gitabo ari gufungura igitabo. Aho rero niho byampereye yuko niho nahereye mvuga ko twari abantu barenga, kandi nabazaga n'abajya guteka mu bikoni, abajyaga gutekera abantu bambwiraga abantu barimo namenyaga imibare byose ugereranije bise muri rusange. Noneho rero nk'uko nabivugaga, reka duhere kuri ya video batweretse ivuga ku bijyanye na gereza ya Gitarama. Mu by'ukuri muri no minsi turi mu gihe gikomeye mu Rwanda, bashyize gereza mu bihe bikomeye ku buryo urabona kubera ikibazo cya corona abanyururu bamaze umwaka urenga hafi imyaka 2 abantu batazi abanyururu mbese abafite imiryango y'abantu bafungiye muri gereza itazi amakuru yabo, batanashobora kubabona, badashobora no kuvugana, keretse rimwe na rimwe bahaye nka telefone bakaba bavugisha ku miryango yabo. Kuri iriya rero gereza ya Gitarama nabonye berekanye ibyo bavuze. Hari nanjye amakuru nashoboye kubona maze kubona iriya video, nagerageje kubaza cyo bikora. Kubona amakuru muri kino gihe muri gereza biragoye kubera nyine abantu badasura, batemerewe no gusurwa. Amakuru nashoboye kubona aho nayakuye nuko namenye ko ibyinshi muri la video bivugwa ari ukuri. Hari nk'uwo nabonye wampabirije mu by'ukuri amubwira yuko muri la gereza harimo ubucucike burengeje urugero, ku buryo hari abantu barara hanze ahantu hadasakaye. Abo bantu iyo imvura iguye basinga imyenda, iyo izuba rivuye nabwo ni hahandi babayeho ubuzima burengeje urugero ukurikije nuko umunyururu yagombye gufatwa, kuko turi abantu twese, nubwo umuntu abafunze afite ibyaha akurikiranweho cyangwa yarakatiwe, ariko turi abantu. Hari amategeko hari icyo uvuga ku bijyanye n'abanyururu cyangwa se n'imfungwa, baratagaza kubitubwira. Muri make rero aho nageraga ngo ngarukire kugira ngo ndatinda cyane dusangire ijambo na bagenzi banjye,
gereza nabayemo nk'umutangabuhamya ya Disney Futurani nabonye abantu benshi bafatwaga cyane cyane bishingiwe ku byaha abantu babaga baregwa nk'abo twafunganwe. Hari abantu nzi bagera kuri 5 bigeze bashyirwa muri kasho, bashyirwa kuri torture. Icyo gihe ntibabaga bemerewe no kugemurwa, bamugemuriraga nka rimwe mu minsi 2. Barakubitwaga, bakubitwa n'izo nzego navuze zazi n'iz'umutekano. Waba ushinzwe umutekano afite n'abantu biwe baforumye bameze nka milisi nyine ya gereza, bashinzwe gushyira mu bikorwa cyangwa kujya gukubita abantu muri ubwo buryo twavuze bwo kubatorotira abatakorewe iyicarubozo mu biro bya gereza. Aho rero Jean Bosco mbore nguce mu ijambo, wabwira abadukurikiye uretse gukubitwa iyicarubozo mu by'ukuri uko umuntu yarisobanura, kuko rishobora kuba ririmo n'uburyo bwinshi rikorwa. Muri iriya video n'amafoto twagiye tubona, hari ibyo umuntu yibaza niba ari ukuri cyangwa niba arimo gukabya. Hari aho umuntu abona abantu basa nkaho baziritse bari mu kirere. Watubwira iyicarubozo rikorwa n'iriye? Ese harimo n'ibyo kuba abantu badahabwa ifunguro igihe barikwiye? Byifashe gute? Ni irishingiye ku gukubitwa gusa cyangwa hari ubundi buryo rikorwa? Muri makeya kugira ngo noneho twumve na bagenzi bacu. Natani nayo imaze kubivuga mu kanya, mugenzi wacu baratagaza kubitubwira. Umunyururu cyangwa umugororwa yafunze hari uburenganzira afite yemererwa n'amategeko, kandi nizera uko amategeko y'u Rwanda ahari agena uburyo umunyururu agomba gufatwa. Ntabwo umuntu nk'ikiremwa muntu agomba kujya muri gereza ngo ashyirwe hanze ajye ku zuba. Ndabona ibyo bijyana n'ikibazo cyacu navuze cya mbere cy'ubucucike bukabije mu magereza y'u Rwanda. Leta ya mbere y'uko ifata umuntu yagombye kumenya niba uwo muntu ifite aho izamufungira kandi hakwiye ikiremwa muntu. Iyicarubozo rero nk'uko wari ubivuze, ubwabyo kuba umuntu ari hanze anyagirwa n'imvura, yicwa n'izuba, yicwa n'imbeho, adafite aho kuryama, ibyo ngibyo ubwabyo bigize iyicarubozo. Hari ikindi gikurikiraho nk'ikijyanye no kuburirwa ibiryo, hari ibijyanye no kutavuzwa, nituza kugera no kutavuzwa. Hari urugero nza kubahereza nk'umuntu muri iyi minsi rwose uri muri gereza ufite ikibazo cy'uko yabuze uburyo bwo kwivuza. Turaza kubivugaho nimbigeraho, nabyo ni iyicarubozo akorerwa muri kino gihe kandi ararembye agiye gupfa. Gereza ntacyo bivugaho kandi ari ishinzwe, abayobozi ba gereza ntacyo bivugaho kandi aribo bashinzwe kubarengera. Muri make rero iyicarubozo rikorerwa abantu bafungiye muri gereza ririmo amoko menshi. Hari kudafatwa nk'umuntu nk'ikiremwa no kutaregerwa n'amategeko y'igihugu. Ikindi twavuze mu kanya mu byo mwari mwadusangije, harimo iby'uko ikibabaje gikurikira ibyo ngibyo ari uko abantu bakorewe iyicarubozo muri gereza, ndavuga gereza aho bafungiye kimwe n'abakorewe iyicarubozo mu nzego z'iperereza, kugeza uyu munsi wa none nta muntu n'umwe urigera ahabwa ubutabera ngo uwakoze icyo cyaha kijyanye n'iyicarubozo agihanirwe kuko hakurikije amategeko. Murakoze. Urakoze cyane Jean Bosco Ngarama. Umuntu akurikije aho hantu hose watubwiye wanyuze, uri umurame, wararokotse ako kaga, kuko hari abahagwa, hari abahasiga ubuzima. Ahubwo uraza kutubwira niba nta bumuga byagusigiye, ni uko wumva muri iki gihe umeze mu mubiri wawe. Uraza kubitubwira nituza kugarukaho. Ariko nkaba nagira ngo mbere y'uko tuza twumva Joseph Matata atubwira nawe atugezaho ishusho ngari y'uko abona ibijyanye n'ifungwa n'iyicarubozo, kubera ko bikorera ubushakashatsi we na bagenzi be, tubanze twumve Valentin Akayezu Muhumuza ku bantu bafunzwe bahura na kiriya kibazo cy'iyicarubozo. Hari uwo bagira bagezaho ako kaga kabo, amategeko afite ukuntu abarengera, bashobora kuba barega, bashobora kuba ese barega bikagira icyo bitanga, amategeko ateganya iki? Ndumva rwose wadufasha nawe kugira icyo tubyumvaho mu rwego rwo kurengera abo bantu, kugira ngo bo kurengana ngo birangirire aho, mbese ikibazo kibe kiri aho abantu bahebera urwaje. Ariko kubera ko nabaye umucamanza mu Rwanda, wakoze mu nzego z'ubucamanza, ntiwabura no kutatubwira nawe niba icyo kibazo ukizi nk'ikibazo cy'insobe, icyo waba ukiziho. Valentin Akayezu Muhumuza.
urakoze Jean Claude. wihangane No, nta kibazo mfite. Hari ibintu biba bigoye ko kwicara hano umuntu wabaye umucamanza nicaye imbere ya Ngarama wanyuze muri ibyo bintu, wanyuze muri iyo situation yavuze, ni ikintu kigoye. Ariko abamucishije aho ngaho muri izo nzira zose birumvikana ko nibo baba bagomba kubiryozwa. Ariko ikibazo aho kigera ni uko kubera ko iyo mikorere iba ari rusange, iragenda ikaguka ikitirirwa abari mu rwego bose rw'ubucamanza, bibageraho byanze biko. Impamvu binabageraho ni iyihe? Ni nuko yabivuze, nta bantu bafatirwa ibihano kubera iyo migirire, ntabo. Noneho kandi ikindi gitangaje ntange nzi kandi nanabonye, kuko jewe ntago nabaye umucamanza gusa, ariko buriya nakoze n'umurimo wo kunganira abandi nawe narawukoze. Nabanye abashinjacyaha, gukorana nabo, amaso yanjye yiboneye rwose umushinjacyaha akubitira umuntu mu biro. Noneho icyo gihe nibazaga uyu muntu ukubitiwe mu biro gutya, najya mu rukiko imbere y'umucamanza akamubwira ko yakubiswe, umucamanza azajya kumubwira ngo zana ibimenyetso byerekana yuko wakorewe iryo hohoterwa. Niyo mikorere dusanzwe tuzi mu nkiko z'u Rwanda. Ariko ku kibazo kirebana n'ihohoterwa cyangwa se iyicarubozo umuntu akorerwa, amategeko y'ubwayo mu mategeko y'u Rwanda ntibisobanutse cyane, ariko mu mategeko mpuzamahanga u Rwanda rwashyizeho umukono birasobanutse. Ni ukuvuga umuntu niba avuze ko yakorewe iyicarubozo, urukiko rufite inshingano yo guhagarika iyo procedure, donc yo guhagarika procedure isanzwe, rukabanza rugasuzuma icyo kibazo uwo muntu agaragarije urukiko. Kandi ntabwo ari uwakorewe iyicarubozo utanga ibimenyetso by'uko yarikorewe, ntabwo ari we ugomba gutanga ibimenyetso bigaragaza ko yakorewe iyicarubozo, ahubwo inzego zibishinzwe, umushinjacyaha n'abandi bose. Umucamanza agomba gusubika iburanisha, agategeka inzego bireba zose ko zigomba, donc icyo kibazo kigomba kubanza gusuzumwa kigakemuka. Byagaragara ko wa muntu yanakorewe iyicarubozo, biba bigaragara. Uraburanisha se umuntu wakorewe iyicarubozo, ikindi ushaka kumuhana ni biragaragara ko ari n'umwere. Ariko ibyo ntibigaragara, ntibiboneka mu mikorere y'ubucamanza bw'u Rwanda. Nta naho tuzi, tendance buri gihe ihari niyo kuvuga ugaragaje ikibazo ko yahohotewe, yakorewe iyicarubozo, niwe utegekwa gutanga ibimenyetso ko ntabishoboye, ari muri condition zo kubigaragaza, bityo umuntu akaburanira. Nta no kugira impungenge ngo umucamanza yibaza se ko umuntu avuga ko yakorewe iyicarubozo, uyu muntu biramutse ari umwere ko tukaba dufite umuntu wazaniwe imbere yacu yarakorewe ibi bintu, ashobora kuba ari umwe, bigasa nkaho ntacyo bimubwiye, akakira ibimenyetso ubushinjacyaha bugaragaza. Iyo ni mikorere inyuranyije n'iby'amategeko mpuzamahanga arengera ikiremwa muntu ateganya, harimo n'ayo masezerano mpuzamahanga yo gukumira no guhana icyaha cy'iyicarubozo. None ikindi, mu mategeko yacu ntibirimo, ariko amasezerano mpuzamahanga nanone u Rwanda rwasinye, kuko iyo igihugu gisinya amasezerano mpuzamahanga kikashyira mu mategeko yacyo, ya masezerano ababaye nayo amategeko yubahirizwa muri icyo gihugu. Ateganya yuko mu gihe habayeho icyo bita erreur judiciaire, amakosa mu migenzereze cyangwa se
mu mikorere y'ubutabera yatumye umuntu ashobora kurenganira mu maprosedure, uwo muntu agomba kubiherwa indishyi. Ibyo ngibyo mu masezerano mpuzamahanga yaba ari yarebana n'iby'uburenganzira mu by'imbonezamubano na politike, yaba mu masezerano nyafurika arengera uburenganzira bw'abantu n'ubw'abaturage, ibyo byose birimo byanditsemo neza birasobanutse. Ariko Valentin Akayezu umuhumuzi utarakomeza singutesha aho wari ugeze, uri kwitsitsa cyane ku bijyanye n'amasezerano cyangwa n'amategeko mpuzamahanga, kandi koko birumvikana ibintu by'iyicarubozo torture bikunze kuvugwa yuko n'u Rwanda birureba, ariko noneho tutaragera naho hose, nk'ubu ngubu uwaba afunze atwumva akaba akorerwa iyicarubozo, gukubitwa, guhohoterwa, guhutazwa, kwicishwa inzara, ibintu nk'ibyo byose, kubera ko mu bitabo by'amategeko, mu bitabo bigaragaza amategeko nshinjabyaha ahana kuba umuntu yakomeretswa, yagirirwa nabi, bigombe kuba ayo mategeko ahari. Ntabwo umuntu ufunze se ashobora, n'ubwo afunze ashobora gutanga ikirego kikaba cyagira uko kizagera ku mucamanza mu rukiko runaka. Ibyo birashoboka? Ntibishoboka? Birashoboka cyane, ariko biterwa n'ubushake bwa politike ndetse n'ubushake bw'abari mu nzego z'ubutabera. Kuko niba umuntu ari kugaragariza urukiko ko yakorewe iyicarubozo, yakorewe ibikorwa bibi bibangamiye bigira ingaruka ku mubiri we cyangwa ku mitekerereze ye, agahatirwa kuburanishwa urukiko rutagize icyo rubikoraho, ashobora nko kuregera urukiko rw'ikirenga, ni urugero, akarugaragariza yuko ari guhatirwa kuburanira muri procedure, donc kwinjira cyangwa se kwinjira kuburanishwa mu buryo bubangamiye uburenganzira bwe nk'umuntu. Ntuza urukiko rw'ikirenga nirwo rufite buriya bubasha. Ibintu byose birebana n'itegeko nshinga, kuririnda, kurirengera, ubwisanzure, kuko baravuga ngo urwego rw'ubucamanza nirwo murinzi w'ubwigenge n'ubwisanzure donc urwego rw'ubucamanza nirwo murinzi w'ubwisanzure bw'abanyarwanda. Niyo gara, c'est le gara, pouvoir judiciaire le gara, niwo murinzi. Noneho niba umuntu agiye mu nkiko izi n'izi nk'abo bakarasira mwavuze, bakabigaragariza urukiko ntirubyiteho, uyu muntu afite uburenganzira bwo kuregera urukiko rw'ikirenga arugaragariza ko izo procedure ziri anticonstitutionnel. Ariko urumva umuntu ufunze azabifashwamo nande? Azabifashwamo n'abavoka. Ifo abavoka nabo bagira iyo courage, bagatinyuka, bakagira iyo courage, bagafasha mwene abo bantu. Ese mu Rwanda urugero dufite abo twita abavoka koko barebana n'ibibazo by'uburenganzira bw'ikiremwamuntu, abo bita mu zindi ndimi human rights lawyers. Mu Rwanda ntabwo turababona bidistinga gutyo, bavuge bati turarebana ibintu, turashingira ku bintu birebana n'uburenganzira bwa muntu. Naho ngaho mvuga ubushake bwa politiki, ariko na courage y'abari mu nzego. Ari akantu ngira ngo udusobanurire neza, kuko wowe ubimenyereye, wabaye imyaka myinshi mu bucamanza bw'u Rwanda muri iyi myaka ya vuba. Abo dukunze kumva nababa baburana bazanywe mu rukiko kuburana ibindi bintu, dosiye yabo, none ariko bakaba baboneyeho n'umwanya bakivugira nuko bakorewe iyicarubozo. Icyo ngira ngo mbaze, iyo abacamanza bavuze ngo ibyo ntawe bihuriye n'icyabazanye n'ikigamijwe uwo munsi, baba bashaka se kubasobanurira yuko bikwiye gutangirwa ikirego cyihariye, cyangwa bashaka kuvuga yuko bidakwiye no kuba ikirego? Aho ngaho ndagira ngo wasobanure humvikane, kuko Karasira Aimable yarabibwiye hariya mu rukiko. Nyine ni cya kibazo twavugaga cy'ikinuza cy'imikorere y'abari mu nzego. Wowe umuntu akugaragarije icyo kibazo, ni nk'aho ubyemeye, ariko uravuga ngo uzabiregere mu yindi procedure, kandi ntubona ko icyo kibazo uwo muntu ukubwira ngo yakorewe iyicarubozo bihuye neza, cyangwa se niba ari byo byarabayeho
bishobora kugira ingaruka zo gutuma yahamwa n'icyaha kandi atagomba. Ibimenyetso byose yabajijwe uburyo, donc les preuves truquées par violence, ibimenyetso bibonetse kubera ihohotero, ukaba ari byo ugiye gushingira kandi umuntu yabikubwiye, wowe uramubwiye ngo uzabige. Muri esprit y'amategeko y'amasezerano mpuzamahanga nuko umucamanza ubundi agomba guhita asubika urwo rubanza, iyo procedure, noneho icyo ngicyo cyicarubozo akaba ari cyo gisuzumwa vuba. Ubundi nuko bigomba kugenda, ariko muri ya mikorere y'ubucamanza bwacu nibyo bibazo bihari. Hari umbwira ubutumire bwo kuzitabira iki kiganiro, nibyo harimo ibibazo byinshi by'amategeko umuntu yavugaho n'iki, ariko nge nahise nkirebera mu yindi dimension, ariko sinshaka guhita nyivugaho nonaha. Reka tubanze tureke n'abandi babanze bavuge, ubwo umwanya nubone kugadusubiza ijambo, iyo dimension ndaza kuyivugaho. Iyo rwose uraza gufata ijambo, ube ufite akarahure k'ikinyobwa cyatuma no mu muhogo hagororoka, uruhutseho gatoya, kugira ngo twumve Joseph Matata, umuhuzabikorwa w'ikigo giharanira guca umuco wo kudahana n'akarengane mu Rwanda. Ibibazo byose bijyanye n'akarengane we na bagenzi be barabikurikirana kuva mu myaka myinshi ishize. Ikicarubozo rero ntabwo gishobora kubanyura mu jisho, muri humye ntibishoboka. Joseph Matata, ndabizi yuko byafata nka konferanse y'amasaha menshi y'iminsi nk'ibiri kugira ngo ibyo bintu bivugeho. Ugiye kubivuga muri make, mwebwe iki kibazo mubona ari ikibazo gihangayikishije, gikwiye kwitabwaho, gikwiye guhagurukirwa kubera ko kibangamiye uburenganzira bw'imfungwa, kuko n'abafungwa hari uburenganzira bafite. Tubwire muri make, giteye impungenge. Murakoze cyane kumpa ijambo. Ndagira ngo tubonere umwanya wo kwibuka hano umucungagereza wishwe azira ko atabariza abanyururu, atabariza imfungwa. Uyu yitwa Mwiseneza Jean Paul, akaba yarakomokaga i Nyamata. Bakaba barasanze abantu bamusogose nk'uko babishe umunyepolitike witwa Rwisereka Andre Kagwa mu gitondo cyo kuwa mbere tariki ya 10 mu kwezi kwa gatandatu muri 2019. Akaba rero uyu mucungagereza yari umuntu ufite umutima mwiza, ni umucikacumu wa jenoside. Akaba yari yarabaye inshuti y'umuryango wo kwa Rwigara igihe wari ufungiwe i Mageragere. Akaba rero harabaye isaka muri gereza. Iryo saka abacungagereza bishe abanyururu 2 bakomeretsa abandi benshi. Icyo gikorwa kigirwa ibanga. Noneho uyu mucungagereza abyongorera abantu bo hanze, ababwira ati nimutabariza abanyururu barabamaze. Uribaza kugira ngo abantu bajye muri gereza barase nk'abarasa inkwavu cyangwa barasa amatungo yandi ari mu isaka. Kandi abanyururu ntabwo sinavuga ko abanyururu barwanyije abanyururu nyine ntabwo bari bishimye, birumvikana. None kugira ngo bakange bararasa. Muri make rero igikorwa cy'uyu mucungagereza witwa Mwiseneza Jean Paul cyaje gukomeza muri mu kwezi gukurikira. Ni ukuvuga ko uko gusaka gereza kwari kwabaye tariki ya 4 z'ukwa gatandatu. Arabivuga nyuma y'iminsi 6 baramwishe. Ngo uyu yishwe nuko atabariza abanyururu. Ibi ngibi biremeza, birashimangira icyo bwana Jean Bosco Ngarama muvandimwe turi kumwe hano, birashimangira icyo avuga. Kuko kuba yararokotse akasohoka muri gereza ni nko kuva mu mva. Urumva? Uyu mucungagereza rero yapfuye arwanira abo bantu. Nyuma yaho rero uraba ikigusetsa, nyuma urabona nako kibabaje nta nubwo kinashekeje. Urumva nyuma y'ukwezi kumwe, donc mu minsi 30 barongeye bategura ubundi bwicanyi bwabaye muri gereza ya Mageragere. Bukaba bwaratangijwe n'imyigaragambyo, noneho yabaye ku mugaragaro tariki ya 8
tariki ya 8 z'ukwezi kwa karindwi muri 2019 imfungwa zatangije imyigaragambyo mu mutuzo igamije kwerekana imikorere mibi n'ubugome burimo ubwambuzi bwakorewe imfungwa. Ubwambuzi no kujyana bakabambura utuntu twabo, udusahani bariraho, agasukari babashoye kwinjiza bashyira muri mukaru yaho. Ubwo bugome nyine nibwo bangaga. Bakaba rero iyo myigaragambyo yari iyobowe n'umuntu navuga witwa Habimana Sadiki. Habimana Sadiki ngo akaba yari yarafunzwe ngo azira guhungabanya umutekano w'igihugu. Akaba akomoka mu majyaruguru muri za Cyuve, muri segiteri umurenge wa Cyuve, akagari ka Bukinamana, mu mudugudu wa Mwidagaduro, mu karere ka Musanze. Akaba yarafunganywe n'abantu benshi cyane mu cyo bise gushaka ngo abantu bakorana na FDLR, ariko byari birimo akarenganyo kenshi cyane. Bavuga ko yaranafunganywe na nyina na mushiki we. Uyu rero Habimana Sadiki yaje gukubitwa aricwa muri iyo navuga basoza iyo myigaragambyo tariki ya 9. Umuyobozi mukuru w'amagereza w'icyo gihe witwaga George Rwigamba niwe waje guhagarikira ubwo bwicanyi bwakozwe tariki ya 9 z'ukwezi kwa karindwi muri 2019. Bituma noneho twebwe duhita dutegura umunsi Joseph Matata, nimere muce mu ijambo. Iyo uri kuvuga amazina gutya bari ibintu mwakoreye ubushakashatsi mwizeye neza kugira ngo hatagira uvugwa wenda bidafitiwe gihamya. Yego komeza. Bikoze mu itangazo nomero 143 ryasohotse kuri iyo tariki. Voilà, donc ni ibyo mvuga na amateka ni n'amatariki n'amasaha byose. Ikomereze. Ndimo gusa kubivuga mu ncamake. Ubwo rero byatumye twebwe dushyiraho umunsi navuga wo twavuze ngo abahowe kurwanya iyicarubozo mu magereza, la journée des martyrs. Ni igitekerezo cyavuye aho ngaho, tuvuga tuti abantu bagomba kuzajya bibuka, bagafata itariki bazajya bibukaho uwo munsi wa martyrs. Icyo gihe twe twawibutse i Buruseli tariki ya 23 z'ukwezi kwa karindwi imbere ya ambasade y'u Rwanda mu myigaragambyo yitwaga sitini twahakoreye tukamara imyaka 10 tuyikorera aho hantu. Urabona ko nk'ubu turi mu cyumweru cyo kwibuka umunsi wo kurwanya ikinyoma, dushyiraho tariki ya 21 z'ukwezi k'Ugushyingo no kwa 11. Nk'ubu twibutse kubikora guhera ejo bundi kuwa mbere no kwa kabiri, na nimugora twari tubirimo kuri studio Umutware. Muri iki cyumweru nitubona aho handi tubivugira tuzabikomeza, kuko ibintu nk'ibi ngibi byo kurwanya navuga byo kurwanya ubugome, byo kurwanya ikinyoma, kuko abantu benshi bafunzwe mu magereza y'u Rwanda baba banazira ikinyoma, ntabwo baba banazira yuko bakoze ibyaha, barapangirwa nk'uko tuzabibona mu minsi iri imbere. Tuzageza kureba uko nubwo umwaka wagize tuzageza kureba ko twabyibutse ibi, kubera iriya ako ka video iyo ako ga filime ka documentaire ka gereza ya Gitarama kagiye gutuma tuzagaruka kuri iyi communique yacu yo muri 2019 no kwibuka kuri aba bantu, ari uyu mucungagereza wapfuye, ari na Sadiki Habimana tutashoboye kubonera ifoto ariko turacyayishakisha. Noneho bikanakorwa umuyobozi mukuru w'amagereza yo mu Rwanda hari Rwigamba George, yari komiseri mukuru w'amagereza. Ibyo rero bikaba bikugaragariza yuko mu gihugu cy'u Rwanda hari ibintu byinshi cyane bigomba gukorwa. Hari ubugome, hari urugomo ruhari ruteye ubwoba, hari noneho n'icyo bita gucisha umuntu bugufi. Gucisha umuntu bugufi wabibonye mu nyandiko mu mpuruza ya Madame Damange Yvonne Ryamugwiza, nawe wafunzwe tariki ya 15 z'ukwa kabiri muri 2021 azize yuko yakoze amavideo akamara iminsi 15 asobanura ko mu Rwanda nta kigenda, ko hari ibibazo bikomeye, akarangiza atumira abantu ngo bazafate Bibiliya bahuriye ku rugwiro, bigafatwa rero nkaho ateje ngo akavuye mu Rwanda, bajya kumufata baramufu. Uzi ko ubu yanze kuburana, ariko muri gereza bakora ibishoboka byose kugira ngo bamucishe bugufi. Gucisha bugufi nabivuga nko mu Kifaransa nibyo bita imiriye. Ndagira ngo mvuge nko mu 200 imiliation kugenda nuko ikorwa. Pour humilier il faut être deux, celui qui humilie et celui qu'on veut humilier. Mais surtout, celui qui veut bien se laisser humilier. Si ce dernier fait défaut, en d'autres termes,
si la partie passive était immunisée contre toute forme d'humiliation, les humiliations infligées s'évanouissent sans fumée. Ce qui reste, ce sont des mesures vexatoires qui bouleversent la vie quotidienne, mais non cette humiliation ou cette oppression qui accable l'âme. Ibi rero mbishyize mu Kinyarwanda nasobanura ko kugira ngo umuntu umutesha agaciro, kugira ngo umucishe bugufi, kugira ngo umugaraguze hagati, mugomba kuba muri babiri. Hari ushinzwe kwica undi nabi, kumutesha agaciro, n'ushinzwe guteshwa agaciro. Iyo rero uteshwa agaciro abihakanye muri roho ye no muri mentali ye, navuga muri psychologie ye, mu myumvire ye, mu gitekerezo cye, akabyanga, akanga gutakaza agaciro, icyo gihe wa wundi ushaka kumutesha agaciro ntabwo aba kibishoboye. Ni nacyo kibazo abatesha agaciro, abakora za torture, abakora iyicarubozo, nicyo kibagora. Iyo bahuye n'abantu nk'abo batemera guca bugufi, batemera gukocoreka, batemera kugaraguzwa hagati, batemera kumererwa nabi. Ibyo ngibyo ndabivugira ko mu bantu twapfushije barapfuye, uwahoze ari perezida wa Muvoma, ndavuga Bonaventure Habimana, yagiye muri gereza nawe muzi ko babafashe bakabafunga we na ubari ijoro. Bavuye muri gereza iryo yicarubozo ryatumye baravuyemo baragize icyo nakwita accident cerebral. Nuko ko babakoraga iyicarubozo bakababuza gusinzira. Umuntu we yamaze nk'icyumweru, ibyumweru bibiri, ukwezi kose adasinzira, igihe cyo gusinzira cyagera bakamukangura, bakamujyana muri interrogatoire, cyangwa bakamuzirika munsi ya robine iteraho akajojoba gutya mu mutwe. Uko ugiye gusinzira akajojo bakakubita mu gihorihori ugakanguka, gutyo ukongera ugakanguka. Ibi ngibi nibyo bita torture scientifique. Ibyo rero mu Rwanda barabikora kubera ko babyigiye Bugande. Nibutse ko Perezida Kagame Kameme Bugande niwe wayoboraga Abasima House, yari centre de torture y'icyo gihe mu Bugande, akaba yanditswe mu mateka ya Bugande, Amnesty International, Human Rights. Ku gihe cya Kagame hari amaraporo yavugaga iyicarubozo ryakorewe Abagande. Muri make rero abaje mu Rwanda baje bafite ubwo bunararibonye. Ubwo bunararibonye rero bukaba ari bwo butuma ibi bintu byose by'iyicarubozo nk'iryo ngiryo Jean Bosco Ngarama yabonye, n'abatekinisiye babyigiye hanze baza babizi. Ubu nyine baraforoma bashyashya, nk'uko nyine umutekinisiye yavuye hasiga umujene akasiga amweretse uko bakanisha imashini. Joseph Matata, mbere y'uko waza gukomeza nyuma, kuko Jean Bosco Ngarama hari izindi nshingano ari bujyemo mu mwanya, none turifuza yuko yagira icyo avuga mbere y'uko agenda. Mu kanya nuza gufata ijambo nanone Joseph Matata, uze kuduha ishusho ngari. Ibintu by'iyicarubozo ni ibintu biri hose kandi bikabije mu magereza y'u Rwanda, cyangwa hari indi shusho mwebwe muri CLIR mu kigo ubereye umuhuzabikorwa mubona? Mu kanya rwose uraza kugira icyo ubitubwiraho. None Jean Bosco Ngarama, umwanya ushize ubwo watubwiraga urugendo, inzira y'umusaraba nawe wanyuzemo, umuntu yahise yibaza niba utarahavanye ubumuga, niba uyu munsi wumva mu buzima bwawe umeze neza, wabashije kugera mu gihugu aho ushobora kumva utuje mu mutima, ariko se mu buzima erega no gukomereka si ku mubiri gusa, no wumva ari ibintu wabashije guhindura paje ku buryo wumva waratangiye ubuzima bundi budafite aho buhuriye no kuba wateshwa umutwe nk'uko Joseph Matata yabivugaga. Ijambo ni iryawe rwose. Urakoze bwana Jean Claude. Nk'uko natangiye mbivuga, ndagira ngo nsangize abadukurikiye yuko akenshi ibitangazamakuru iyo bitangaje bivuga ko mu Rwanda habera iyicarubozo, bafata babivuga nk'ari abanzi b'igihugu cyangwa barashaka gusebya u Rwanda. Ariko ibi ndi kuvuga muri aka kanya ndagira ngo mbihamirize ko iyicarubozo riri mu gihugu ritigeze rinahagarara, kuko n'ibintu nanyuzemo n'aba uyu munsi banone bakunze bakanasira barabyivugira, n'abahamya bo kubivuga. Iyicarubozo rero nakorewe ni iyicarubozo ry'ubwoko bwinshi, ariko ndavuga bike bishoboka. Nk'umunsi banjyana muri iriya nzu ya Minisiteri y'Ingabo ku Kimihurura,
umukapitene witwa Yaburunga Innocent n'ubu babigeze bavuga ko afunze ariko simetse gukurikirana amakuru yiwe yayoboraga gereza ya Miyove aza gufungwa n'umwe muzi aferi idosiye ya Musenyeri Nzakamwita ubwo yaje yashakaga gufasha abanyururu bari bafite ibibazo ngo ari baruwa bari bandikiwe n'uwo mugabo wayoboraga iyo gereza avuga yuko abanyururu bafite ibibazo by'ibiryo icyo gihe rero biza kumukoraho bimukwegera ibindi aza gufungwa ariko ubusinza waherereye yahoze rero akora n'umwicanyi ukomeye Kabombo buriya yahoze akora mu rwego rw'iperereza namumenye kubera ari we wanyakiriye ku munsi wa mbere ariko izina ryiwe rikaba ryari ryanditse no ku ishati yari yambaye ya gisirikare yitwa rero kapitene Yaburunga Innocent uriya yakoze icyuma cy'amashanyarazi mu bitugu bari kumpatira kwandika ko gukora inyandiko yemeza ko ndi mu bantu bateye ibisasu muri Kigali icyo giyo yakoresha icyuma cy'amashanyarazi mu bitugu ni kubitasi nagagarara igihe namaze singizi nabo bahambikije nyuma ibindi byakurikiye sinabimenye icyo ni ikintu gikomeye muri rimwe mwicaruzo nakorewe simvuze gukubitwa banankomerekeje banzi icupa ryamaze mu kanwa n'abandi bandi ibyo nibirebire simbisubiramo uko narabivuze kenshi muri témoignage yanjye icya kabiri gikurikiyeho nuko uyu mugabo mu minsi habura nk'ibyumweru bitatu ngo bankuri kami baje muri delegation bari barimo noneho baje baza kumbaza ibintu ngo bijyanye n'amataragite ntari nasize ari byo hari uburyo nabisobanuye bitewe n'uburyo babimbazaga aravuga ngo uyu mugabo yigize umunyabwenge aramubwira ngo ryama mfate position ya pompage afata indembo ingiye bita amatarake zimwe z'abapolisi bagendana abara imbavu mu mugongo yanyambura ishati ya gisirikare ko nari nambaye imyenda ya gisirikare abara imbavu ankubita indembo umutwe w'indembo arawukubita hejuru neza w'umugongo utangirira nkoma kama arongera arambwira ngo nimpindura hindura urundi ruhande arayikubita mpitangwa n'ubitsinda bavuye bane aho hantu rero maze kugera mu buhungiro nabaye mu gihugu cy'Ubugande umugongo wamereye nabi njya kunyura muri radio berekana ko ngo hari diske eshatu zatandukanye nagiye kubagwa icyo gihe nabwo bijya kujya mu zindi nzira abantu barambwira ati kugira ngo bagwe ibintu uzagwe mu nzu ndabireka za HCR zaramfashije hari ubuvuzi nabonye mu mavuriro meza akomeye cyo bikora kubagwa byo babetse nkoresha sentire na za physiotherapy aho nyere muri iki gihugu naho baramvuye bamburiye ubuvuzi bushoboka ariko bambwiye ko uwo mugongo ari ukwibanira bashatse kubaga ndangana n'ukubana nawo ubwo nimba ari ngiye njya muri physiotherapy buri mwaka ubwo nukuvuga nimba ari ukunama nimba akasi nkora mfite uburyo nitwara mfite discipline bampaye n'ubumuga nzasaza ibyo byiyongeraho naho ikindi kintu nigeze mvuga gikomeye cyambabaje kitazigera kibagirana mu buzima bwanjye hari abantu bafungiye mu kigo cya gisirikare i Kanombe kandi icyo gihe bafungaga gutyo mu buryo bubi mfite procès verbal d'arrestation do ingwandiko rumfunga nahawe na auditora militaire bivuga yuko rero nari mfunze mu buryo bwemewe n'amategeko nibura namaze kuva mu nzego z'iperereza aho rero i Kanombe barahanyanye rwose bagera ku wa mbere bambuyemo ku wundi wa mbere mu kazu gato ka metero imwe n'igice kuri metero ebyiri mu cyumba basisitsemo bambika ikabutura y'icyatsi kibisi n'ushati yayo bampishirekani bameze n'akajerekani gato karimo amazi ibiryo barazaga bagafungura bagasesezamo nibura aho barabimbaga bamaga ku by'abasirikare aho hantu kuva ku wa mbere igice cy'ijerekani bampaye mu babanje gukoresha imvugo ngiye gukoresha no kugira ngo badukurikiye babyumve iyo jerekani nayinyagamo iyo jerekani nayinyaragamo iyo jerekani nayiraraga uruhande iyo jerekani baza n'ibiryo nkabirira aho ngaho urumva kumara uruhande icyumweru uruhande rw'amazirantoki nayamaranye icyumweru uryamye iruhande rwayo kuwa gatandatu aruzura bitangira kumeneka hasi n'isazi zikazisesera ziza uwanzaniye ibiryo ndamubwira wapi bahanguye kuwa mbere nasohotse bose bafata ku mazuru ibaze kuva kuwa mbere kugeza ku wundi wa mbere ahantu unya iruhande rwawe ari unyara ari gurira ari kuryama ukumva gato cyane ibyo byaramaritse mu buzima bwanjye ntabwo bizigera bimva mu mutwe gusa babikoze bose nyabashyira imbere y'Imana uwo nyangarukaho cyane rero nuriya witwa Yaburunga Innocent we mu mategeko bavuga ko icyaha cya torture kitajya gisaza ubwo hari igihe tujya tuvugana n'abanyamategeko igihe nikigera wenda bishoboka ko umuntu yashyikiriza babikoze ubutabera icyo gihe kizagera reka ngaruke rero ku byo Valentin yavuze mu kanya Valentin yavuze
ahanini yibanze ku bijyanye n'amategeko mbese arengera umuntu wakorewe iyicarubozo, avuga n'uburyo abacamanza bajya bitwara, aravuga ati so ni nk'umuntu wabaye umucamanza kumva abantu bavuga ibintu nka biriya bya torture. Njye uri kuvuga ibi navuze ikibazo cya torture imbere y'umushinjacyaha witwa Nsengiyumva Emmanuel mu rukiko rwa Kushinjacyaha i Nyamirambo. Bandegaga ibyaha birakomeye birimo ubuhotozi, umutwe w'abagizi ba nabi, za terorisme n'ibindi byinshi byari byaharebe. Icyo gihe nawe mubwiye mbona ntacyo bivuzeho, bajyanye imbere y'umucamanza ku ifatwa n'ifungwa i Nyamirambo n'umucamanza uze kugarukaho nawe witwa Macumu François Xavier, aho ari rwose nk'uko Valentin nabivuze, aho ari ndagira ngo mubwire nimba azumva n'iki kiganiro yuko u Rwanda ntabwo rukeneye abacamanza nka Macumu rwose. Ibintu yankoreye ajye yumva ko Imana izabimubaza. Nasobanuye uburyo nafashwe na torture nakorewe, ibyo byose ntugiraho n'ibindi ibimvuze n'ibindi bindi ntavuze uko hano turi ku kiganiro kugira ngo ducunguze umwete igihe. Mbere byageze naho amarira agwa. Nafunzwe mpima ibiro 68, icyo gihe nari mfite ibiro 36 narashize narashize. Byageze naho narataha umutwe, byageze naho nkuramo ishati naramaye ijegeti, ishati miterera hasi, nereka umucamanza nti reba nari umugabo nkawe, narabimubwiye nti nari umugabo nkawe, reba ukuntu ngana, mwereka akaboko no mu gatuza. Arandeba, abantu bari muri audience aho ngaho bararize, hari abagore barize, hari n'ikinyamakuru cyabyanditse icyo gihe. Ndabimubwira, ndamusobanurira uburyo nakoreye iyicarubozo. Mu mwanzuro n'ubu ngubu ndabifite rwose, inyandiko za zindi gerefe yandika n'intoki nakoze ku buryo nzibona mva mu Rwanda bifite, n'ubu ndabifite, ndetse na kopi do jijoma byose ndabifite. Agiye kurangiza aravuga ngo nta bimenyetso ku kijyanye na torture, nta bimenyetso nigeze ntanga bigaragaza yuko nakorewe iyicarubozo. Najuririye mu rukiko rukuru rwa Repubulika, nakirwa n'umucamanza witwa Nzamuye Jean Marie Vianney kuri Haute Cour. Ndongera noneho ndamusobanurira neza kuko hari abarabeshyaga ngo ntibazi iyo nabaga ngo umushinjacyaha yanzanye yamfashe. Noneho umucamanza wa kabiri mu bujurire mwereka uburyo urwandiko ruvuga ko nafashwe rwakozwe n'inzego za gisirikare, mubwira aho nafungiwe, mubwira n'ibimenyetso by'uko nafungiwe kwa Kabuga, ndavuga n'ikayi irimo ndi nimero izi ndazimubwira, ndavuga nti wajya kugenzurayo, mubwira n'igitabo kiri kandi ntiwajya kukigenzuramo, mubwira mbese n'i Kanombe hari ibyo nakorewe aho ngaho, ntabwo ndamusobanurira uburyo ari ibintu biri verifiable. Mubwira n'ibyo nakorewe nabo basirikare bose z'amazina yabo, ndavuga nti ngewe aho nabaye nta buryo namenye abantu bamwiperereza. Umuntu witwa Yaburungi Innocent yakoreye ibi n'ibi, mubwira n'abandi bitwa ba Colonel Tinka ibyo bankoreye, n'abitwa ba Kapitene Murenzi, n'abitwa ba Kapitene Kabutura. Ndavuga naho mazina ndayazi, ntawe nigeze mbamenyera, simbi nonge nduw'icyango. Ni kandi impamvu sinibaza uburyo naje gufatwa agafungirwa muri Kigali mvuye icyango. Umucamanza ndamusobanurira mu bimenyetso byose. Mu mwanzuro we yarambwiye ngo nta kimenyetso natanze cy'uko nakora iyicarubozo. Nageze mu rubanza rero kuri ijisho masibo ku rubanza rw'iburanisha mu mizi kuri Haute Cour de la République, rwari ruyobowe na Pio Mugabo urabigeze wa minisitiri. Narabasobanuriye icyo bikora umunsi wa mbere, sinijira cyane ku bijyanye na torture. Umwavoka wamfashaga aza kumpamagara, yari umwavoka w'umudamu, arambwira ati Ngarama, dosiye yawe nayisomye, nagiye mu bushinjacyaha ndayisoma, ndayireba, ndayinonosora, nakoze umwanzuro, ngiye kugusaba ikintu utazakora kuko namaze kubona ibyo waburanye ubushize, nari nakoze n'umwanzuro wanjye nabikize. Barambwira ati ikibazo cya torture uzakireke, nongera kugaruka ku kibazo cya torture uzaremereza urubanza, uzatuma bagukatira, bitari ngombwa ko bagukatira. Ubwo byabaye ngombwa ko numvira umwavoka, baranandikuye ndataha ku mwere. Ubwo rero icyo nashaka kugaragaza cyangwa kubwira abakurikiye iki kiganiro no kubabwira ko mu by'ukuri mu Rwanda torture irahari, iyicarubozo irahari, rikorerwa abanyururu, baba bafungiye muri gereza za leta zemewe, n'abafunzwe mu nzego z'iperereza, ariko ntibabemerewe gukorerwa iyicarubozo. Abantu rero babishyikiriza inkiko, abacamanza iteka bavuga ko nta bimenyetso bihari. Naburanye hamwe n'umugabo muri kuiburana ku rubanza mu mizi, hari umugabo wagaragaje uburyo bamukuye amenyo mu yicarubozo yakorewe. Umucamanza yavuze nta bimenyetso, nta cyemezo cya muganga yari kuguhereza icyemezo gute kandi baravuga ngo abantu ngo bateye ibisasu ntabwo bemerewe gusohoka hanze ngo babone transfer bajye kuvuzwa kuko ngo icyaha bakurikiranweho kiremereye.
aho ntabari kuguhereza baravuga nta bimenyetso bigaragara. Hari undi nawe baziritse umugozi ku gitsina ku buryo yari agifiteho n'ibimenyetso, ndamuzi n'amazina agira yarabigeretse uko twari dufungana. Kugeza ubwo mu myaka ya 2016 na 2017 niho nongeye gukurikirana amakuru ye, ndabivuga mu rurimi rwa Kinyarwanda rufefetse, yabaye umugore nk'abandi. Ubwo rero urumva n'ibintu bizamukurikiranaho ubuzima bwe bwose. Yabibwiye umucamanza nari impari turi kubona muri rusange, umucamanza aravuga ngo yaje kuvuga ngo nta bimenyetso bigaragara yuko yakorewe iyicarubozo. Reka icyo rero wenda nageraga ngo ishimangire ibyo Valentin yaravuze, ariko mu by'ukuri biteye agahinda mu gihugu cy'u Rwanda, ahantu bicara baririmba ngo bakigize Singapore, ariko abaturage bakaba cyangwa abimfungwa bakaba bafatwa bagakorerwa iyicarubozo mu gihugu, hakaba habuze n'umuntu wo kubaregera. Kuko kugeza ubu nigeze mbivuga ku ntangiriro, umuntu aramutse akoze n'ubushakashatsi ntabwo twazigera rimwe dusanga hari umwe mu bategetsi, ndavuga mu bantu bo mu nzego z'iperereza cyangwa inzego za leta zisanzwe nazo hari abakorera abantu iyicarubozo, waba warigeze ahamwa, cyangwa se abayobozi ba gereza waba warigeze ahamwa n'icyaha cy'iyicarubozo yaba yarakoreye umuntu w'imfungwa, ntawe twabona rwose. Reka nsubire inyuma rero gatoya. Urebye mu gihugu cyacu muri kino gihe, reka mbere muri 1994, muri 1995 leta, ndavuga cyane cyane tunyuze muri Minisiteri y'Ubucamanza cyangwa y'Ubutabera, bavugaga ko igihugu cy'u Rwanda gifite imibare izamuye minini cyane y'imfungwa, itewe n'uko bari bakirimo bafata abantu bari bakurikiranyweho icyaha cya jenoside, kandi inkiko z'u Rwanda zikaba zari zitariyubaka kugira ngo abantu baburanishwe, wenda imibare ibe yagabanuka cyane ko harimo n'abavuga ko badafite amadosiye cyangwa barengana. Bikaba rero byarateraga umubare mwinshi w'imfungwa mu Rwanda. Umuntu rero nyuma yaho mu myaka 2007 gacaca yarabaye, bavuga ko hari abantu babonye igihano nsimburagifungo barataha bajya kurangiriza ibihano hanze, hari n'abatari bafite amadosiye barekuwe, hari n'abarangije ibihano barataha. Uyu munsi wa none umuntu ashobora kwibaza ati ubucucike buri mu magereza y'u Rwanda buturuka kuki? Ko icyo gihe leta icyo yavugaga ari icyuko inzego z'ubucamanza zari zitariyubaka kugira ngo ziburanishe abantu bari bakurikiranyweho ibyaha bya jenoside. Uyu munsi nkurikije ya video twabonye, yego twarimo tuvuga kujya tubikira, ariko buri wese yakwibaza ati ese ubucucike bwa gereza buracyaterwa n'iki mu Rwanda, kandi ikibazo cyari kiriho leta yaragifatiye umwanzuro. Aha rero muri ya video bigeze bavuga bati, niba numvishe neza ni mu rurimi rw'igiswahili, sinumva igiswahili neza, numva igiswahili cya Kongo kiriya cya Tanzania kirakomeye. Hari aho yavuze ngo iyo gereza yubakiwe abantu 400, none mbibamwe abantu 7,000. Aho bantu 7,000 bava muri gereza ya Gitarama, abo bantu bavahe? Ejo nabwo hari amakuru nahoze nakurikiranaga kandi nakuye ahantu wizewe, umuntu amubwira yuko muri gereza ya Mageragere harimo abantu 11,000, ubwo ni abagore n'abagabo bose bari kumwe. Umuntu akibaza ati abo bantu iyo mibare ihora izamuka gutyo, abo ugereranije n'andi magereza ari no hirya no hino mu gihugu uteranije, numva u Rwanda rugifite abantu abanyururu barenga 100,000. Abo bantu bavahe? Ni impamvu kituma u Rwanda rukuma kuzuramo kubaho gereza zuzuye abantu buri gihe batagabanuka? Bitanga iki? Kandi buri munsi wumva ngo batanze za liberation, ngo ari imbabazi za perezida zaciye abantu n'ubushize numvaga ngo baki 3,000 gutyo. Abo bantu kuki batagabanuka? Andi makuru nari mfite nayavugaga yuko nko muri gereza ya Mpanga, kandi ni gereza mpuzamahanga, yego irimo burya ibipangu 4 bifungiyemo abantu batandukanye. Hari nk'igipangu kimwe gifungiyemo abantu bakoze jenoside, cyane cyane abahamwe n'icyaha cya jenoside, nbivuze nabi, ab'inkiko zahamije icyaha cya jenoside ariko bakaba bakatiza burundu. Hari ikindi, hari abandi bafungiyemo baregwa kutavuga rumwe na leta, hakaba imfungwa za Sierra Leone, hakaba n'abandi bantu mbese bavuye za Arusha. Muri ibyo bipangu 4 rero navugaga, imibare igaragaza ku makuru mfite kuri uyu munsi wa none ko hari ubucucike bw'20%, kandi niyo gereza urebye mpuzamahanga leta yagombye kubivuga ati isurwa n'abantu benshi, kandi yagombye kuba yujuje standard mpuzamahanga ku buryo abantu bagombye kuba bafunze mu buryo bwiza. Aha rero reka ngaruke gato nk'aha Mageragere, ni gereza iri mu mujyi ariko abantu 11,000, buri wese yakwibaza ati ese aba bantu bava hehe? Kuri rero noneho kuri iyi gereza ya Mpanga navugaga, amakuru nabonye nk'ubu muri ino minsi avuga yuko hafungiye abantu b'abasaza barengeje imyaka 80
benshi cyane ko aribo biganjemo. Uwabimbwiye nabihaye agaciro kuko urebye abantu inkiko zamisha icyaha cya jenoside bari bafite nk'imyaka 50 mu mwaka wa 1994 byanze bikunze baregeje imyaka 70. Abantu rero bari muri iyo gereza abenshi bakurikiranweho cyangwa bahamijwe ibyaha bya jenoside ni abantu b'abasaza. Ubu rero muri kino gihe cya corona ho reka mporofitire umwanya nanabivuge baranatabaza. Abasaza benshi ntibafite amenyo, ntabwo babasha kurya ibigori n'ibyo bishyimbo babahereza. Kugira ngo babirye, amakuru nabonye arimo ku uyu munsi wa none nuko babisekura, babishyira mu kintu bakabisekura kugira ngo bashobore kurya uko tibagemurwa, imiryango yabo ntibageraho, n'abantu bose nta nubwo ariko dufite ubushobozi bwo kuvuga ngo bakohereza amafaranga kuri gereza kwa kundi bajya bohereza amafaranga kuri ya nimero. Ikindi banayoherejeho kuri gereza, ibiryo bigurirwa aho ngaho ntabwo ari byo biryo twese turya. Twara abantu bavukiye mu giturage babishakira utuboga tw'ibyatsi twa dodo, hari abishakira ibindi biryo bitetse ku bundi buryo, wenda bari bari nko kuri regime bagemurirwaga nk'abo bakuze. Ubu rero none bikaba ari ikibazo gikomeye leta yagombye gushyiramo ingufu, nibura habo basaza bakaba bataha. Umuntu ufite imyaka 80 nawe nta cyaba kibariye, abakeneye gusazishwa n'umuryango we kugira ngo nanapfa bamushyingure. Ibi rero wenda kandi kabazo mboneye umwanya wo kuvuga ngo muri gereza ya Mpanga harimo akabazo k'umuntu witwa Hategekimana. Ibyo ari gukorerwa n'iyicarubozo rikomeye. Ni umugabo witwa Hategekimana wavunitse akaguru, ashobora kuba ngo yari no gukina umupira, ariko ku kaguru kaza kumubera urwandiko ku buryo yavuriwe aho ngaho, baza kumwimura. Bimaze igihe kirekire kubona transfer ya gereza biragora, akaguru kaje kubisimba cyane ngo kangana n'isekuru karanatoka. Umuntu rero baje kuma transferi bamugejeje kuri Faisal. Ngo Faisal bavuga yuko agomba kuza yitwaje 200,000 kugira ngo bamuvure. Abayobozi ba gereza bamugaruye kuri gereza bavuga ko gereza itabona amafaranga 200,000 yo kuvuza umuntu. Abanyururu rero bo muri gereza ya Mpanga bishyize hamwe, buri munyururu bemeza ko atanga amafaranga 100 cyangwa 200 ku bushake bwabo. Barayateranye babona bya 700 banayarenza kugira ngo wa muntu ajye kuvurwa. Ayo mafaranga rero yahawe umuyobozi wa gereza wari witwa Kamugisha Michel, yigeze ayobora na gereza ya Kigali ubwo nari mfungiyeyo. Uwo Kamugisha yari yajyanye amafaranga yagejeje ku bayobozi bakuru, ngo baramubwira ngo byaba ari igisebo kuri leta. Abanyururu baramutse bahuje mugenzi wabo, abamutegeka ko amafaranga yasubizayo, amafaranga yasubiza muri gereza. Uyu munsi tuvugana, uyu mwanya tuvugana, niba hari n'abatwumva bashobora kugera kuri iyo gereza cyangwa bagera kuri abayobozi ba gereza, nubwo Kamugisha yasimbuwe n'undi wamukurikiye witwa Mwabantire. Mu by'ukuri abantu batwumva babibaza ni inkuru iriho, amafaranga bayasubijeyo buri muntu bamuhijanisha naryo. Uwo muntu amaze umwaka muri gereza, akaguru karaboze, bagenzi be harimo n'ubucucike, yasanzwe harimo n'ubucucike yuko naho ngaho muri gereza ya Mpanga mu gice kitari cy'abasirikare hone n'abarusha harimo ubucucike bukabije kuko abantu baracyaryama hasi. Uwo muntu rero aho ari kuborera aho ngaho, ntagira kivurira, nta nabwo bamwegera kubera uburwayi buryo n'ubuhumuro ntabwo bari nziza. Nuko uwo muntu rero mu by'ukuri ndamutabariza kugira ngo niba bagifite umutima wa kimuntu bamuvuze cyangwa bafate ayo mafaranga abanyururu batanze ajye kuvurwa. Numva rero muri rusange nk'uko twari tumaze kubivuga, nk'uko na bagenzi banjye babivuzeho, wenda baza kubigarukaho, abategetsi bayobora u Rwanda muri ino minsi bagombye kumva yuko umuntu niyo afunze aba afite uburenganzira bwiwe, turetse n'ibyo amategeko ateganya. Hari uburenganzira afite nk'ikiremwa muntu cyaremwe n'Imana. Ntabwo kuba umuntu afunze ababaye nyagupfa hadashingiwe ku cyaha cyamuhamye, cyane ko inkiko zo mu Rwanda uko ziburanisha turabizi, tutiriwe tureba ku cyaha akurikirana yahamijwe n'urukiko. Ibyo ari byo byose aho ari, ni umuntu ugomba kurengerwa kimwe n'abandi kuko ni ikiremwa muntu. Ndumva rero nabangarukiye aho. Ikindi nakongeraho nuko mu by'ukuri muraza no gukomeza muri vugeho, leta y'u Rwanda ikwiye guhagarika iyicarubozo rikorerwa abanyururu nk'uko namaze kubivuga, nanjye nitangiye urugero. Murakoze. Urakoze cyane kuri ubwo buhamya budasanzwe utugejejeho, kubera ko no mu badukurikiye sinzi niba bose bari bazi ko
iyicarubozo rigeze kuri icyo kigero kandi ko riri mu buryo bwinshi urabisobanuye ntabwo ari ibintu by'inkuru mbarirano byinshi mu byo tubwiye n'ibyo wowe wahagazeho rwose turakwihanganishije kandi kuri uko kubabazwa k'umubiri binafite n'ingaruka no muri iyi minsi turakwihanganishije rwose Jean Bosco Ngarama ndetse n'uwo mutima n'ako kanyabugabo ko kuza imbere y'abandi ukaba wavuga ibintu uko biri kandi unifuriza u Rwanda yuko ibyo ngibyo by'iyicarubozo byahagarara ikibura gusa ni ubushake bwo kugira uwo mutima wo kubihagarika bwo kugira ngo ikiremwamuntu cyubahirizwe kuko n'abafunze amategeko hari uburenganzira abemerera wakoze cyane rero Jean Bosco Ngarama kuko no mu buhamya duhaye ugeze naho uganisha nyine ku mwanzuro ni nacyo tugiye gukora n'abatumirwa bacu Valentin Akayezu umuhumuza hanyuma tuze gusoreza kuri Joseph Matata iri jambo ni iryawe Valentin. Akoze Claude kandi na Ngarama arakoze ko ibyo buhamya duhaye katumye nongera gusubira inyuma nongera kureba hari gereza ubwanjye nageze nko muri gereza ndumva ari enye nageze muri gereza ya Gitarama iriya bavuze ya Gitarama nayinjiyemo cyane cyane ninjira hari hafungiwe abana hari mu mwaka w'2002 binjiramo keraho abana bari bafungiye ni ibintu biteye ubwoba byari ibintu biteye ubwoba kuko abana bo mu kigero kingana iki ubwo reka dusipoze ko bari hagati y'imyaka 14 na 18 ko ubwo ni ugusipoza birashoboka ko hashobora kuba harimo n'abari munsi ariko ubwo amategeko uko yanditse reka dutekereze ko ari hagati y'imyaka 14 na 18 icyo gihe jewe ubwanjye niboneye ibintu biteye ubwoba ndibuka yuko uwari uduherekeje twinjiramo wari uhagarariye minisiteri y'ubucamanza yatubwiye ijambo aravuga ati ndabasabye mwitegereze murebe ariko ntimuvuge niryo jambo yatubwiye ndamwibuka ntabwo ari ngombwa kumuvuga izina hano ni umugabo w'inyangamugayo cyane yavuze ati mwitegereze ariko ntimuvuge hinjiramo jewe ubwanjye niboneye icya mbere aho abana bari bafungiye nta rumuri rwahageraga nta rumuri na rukeya ntabwo numvise impamvu mwisi inyangamugayo kandi muri ako kanya aravuga yuko mwaceceka none ndavuga nuwo twari twahawe ni cadre yari twinjiyemo ni n'umuntu ndabizi neza Matata aramuzi nawe akubwiye mumubwiye aramuzi hari n'ikiganiro twigeze guhuriramo tumuvugaho Matata amuvugaho amakuru meza ni umuntu w'inyangamugayo njye navugaga gusa ko icyo gihe yari aduherekeje mu rwego rw'akazi no twinjiramo abana nta rumuri rwari rurimo bari benshi huzuye amazi y'ibiziba atemba ariho baryama umwanda uteye ubwo ku buryo abana bakurijemo uburwayi buteye ubwoba bwagaragaraga no ku mibiri yabo indwara z'uruhu zigaragara abandi amaso yaravuyemo amaso akasohoka ari inyuma gutya kumwe ijisho risohoka ibyo nibyo niboneye n'amaso yanjye ntabwo ari ibyo mpimba ntabwo ari inkuru mbarirano kandi nibyo niboneye nyine muri ya gereza ya Gitarama ibyo nagiye muri gereza ya Kigali nagiye muri gereza ya Ririma
nagiye muri gereza ya Mpanga nk'uko Ngarama yabivugaga, narabyiboneye, nabonye aho bari abantu bakuwe muri Sierra Leone bafungirwa, ubona itandukaniro rikomeye cyane naho abandi bari bafungiye. Ndibuka icyo gihe nubwo wenda sinabashoboye kubavugisha, ninjiramo bari aba Mushayidi niho bari na Bantaganda bari bagihari bose, na ba Theoneste bose bakiri hariya. Ni iyo myaka ho ndabyibuka ko ari mu 2010. Donc iyo uvuga ku miterere y'amagereza yo mu Rwanda nuko abantu babamo mu buzima, ntabwo ari inkuru z'ibihimbano. Ibyo abantu bavuga ni ukuri kuzuye, kudahushanyije. Ariko jewe ndashaka kuvuga ni ukubera iki, ikibazo gikomeye nibaza, ni ukubera iki igihugu cyageze aho kigira amagereza yakira abantu ku buryo bw'ubucukirane bigeze aha ngaha. Bifite ibisobanuro, ntabwo ari accident, ntabwo ari impanuka. Twibuke ko hagiye hafatwa abantu nta nankete zakozwe, bajugunyaga muri gereza gusa. Jewe nakoze mu bintu ibyo bita projet pilote, yari ishinzwe ibintu by'amatriage de dossier, bagendaga bareba muri gereza abantu badafite amadosiye. Ibyo bintu nabikozemo, nakoreye muri gereza ya Kigali, harimo abantu benshi badafite amadosiye. Noneho hafunzwe abantu, aba intellectuel, abacuruza, abanyabwenge, ibyiciro byose, nta kintu gusa ikintu bita ngo gutunga agatoki. Umuntu yagutunga agatoki bagahita bakujugunya muri gereza. Nuko amagereza rero aragiye aruzuye. Ntago ndi butinde kuri ingingo, twazayishakira umwanya wihari uburyo abantu bayisobanura mu buryo burambuye mu gihugu cyose. Ntago natandukiriye, ndimo ndashaka kwerekana ubu bucucike, imvano yabyo ni iyi, impamvu yabyo ni iyi. Ibyo abanyarwanda bagomba gusobanukirwa ni ibi: abantu benshi, abahutu bagera kuri 2 miliyoni nibamara kugerekwaho jenoside, habe habonetse impamvu yo kubakumira burundu mu buzima bw'igihugu. Niyo mpamvu uyu munsi umuhutu mu Rwanda agenda yubamye afite ikimwaro n'isoni. Muri make nicyo ngicyo, niyo dimension nashakaga kuvuga. Urakoze cyane Valentin Akayezu Muhumuza. Tugiye gusoreza kuri Joseph Matata. Muri make kubera ko mbona iminota rwose yashize, twari twateganyije kandi mufite izindi gahunda mwigiriyemo, ngira ngo sinzi niba hari inama watanga nko ku bantu baba bafunzwe bakaba bakorerwa biriya bikorwa, icyo babasha gukora, niba hari n'ubutumwa wageza ku barebwa n'ikibazo nk'iki ngiki. Urakoze cyane. Namaze kumva Ngarama Bosco, maze kumva umuntu wabaye umucamanza wanagenze muri gereza, ndongera nkagaruka kugira ngo abumva iki kiganiro bongere bafate ifoto bayishyire mu bwonko bwabo. Uyu ni umucikacumu w'umututsi wabonye ibikorwa mu magereza ya Mageragere, aho yari yarabonye akazi kuva muri 2011, ahita afata icyemezo cyo kugira umutima we w'impuhwe, wa mutima wa kimuntu, yitandukanya n'ubunyamaswa bw'abandi batunga gereza, cyane cyane n'abayobozi ba gereza, bo bari bashinzwe non seulement kuvuga ngo abantu barafunzwe, no kubicira muri gereza, kubicisha inzara, kubicisha iterabwoba, kubicisha umutekano muke, no gutuma isurwa ridashoboka, no kubiba udufaranga twabo. Kuko navuga yuko muri gereza hari ikintu cyitwa industrie, l'industrie pénitentiaire, gucuruza. Umuntu w'umukene uri muri prison, uri muri umunyururu w'imfungwa, nta mafaranga bafite, n'umuryango we nta mafaranga ubufite. Kubona rero ibiciro, amafaranga babaca, n'ubuntu bw'amafuti babahabwa uburyo, n'ubucuruzi, n'ubujura bwitwa ko ari ubucuruzi bukorwa muri gereza. Nagira ngo rero muri makeya nyango sabe ko umwanzuro w'iki kiganiro uzavamo ikindi kiganiro. Uzongera utumire aba bagabo Ngarama na Valentin, nanjye wongera untumire, noneho ngeza nakuzaniye imibare abo ba rapporteur special
baje gukora ku Rwanda no kuri gereza bazikoze bavuga ko ari centre de mise à mort, ari ahantu bicira abantu, ntabwo ari ugufunga n'ukwica. Ibyo ngibyo umuryango wa Rwigara warabibonye, Victoire Ingabire yafungiweyo, kuba baravuyemo badapfuye navuga ko ari bitangaza, kuko umuntu wa mbere ntabwo umuntu yicwa n'ibibaye ku mubiri we, no mibaye hano mu bwonko biramwica. Victoire Ingabire n'umuryango wa Rwigara bawushyize muri ibyo, nibyo barimo gukorera Karasirema Uzaramba. Turimo kubivuga none, Uzaramba arimo gupfa, Rashid arimo gupfa ubu ngubu, bari abanyamakuru ba Cyuma nta uzi ubuzima bwabo bafite ubu ngubu. Nicyo gituma nyine nagusaba ko mu buryo bwihuse mu gihe gitoya utegura ikindi kiganiro cyo kugira ngo noneho tuzavuge kuri torture scientifique, kuri torture y'ibyo byose, noneho na ba Victoire Ingabire bashobora gutumirwa bakavuga, cyangwa na nuriya mukecuru Diane umugore Rwigara nawe ashobora kuza akavuga ibyo babakoreye we n'umukobwa we bafunze. Noneho njyewe nzababwira ibyanditse muri raporo, notama igitabo cya Gregoire Duru. Gregoire Duru ni umushakashatsi w'umusuwisi, yagiye mu Rwanda agiye kwandika ku kibazo cya jenoside. Agezeyo asanga ahubwo ikibazo cy'abahutu giteye ubwoba, aho kugira ngo yandike igitabo kuri jenoside no ku bayirokotse, yandika igitabo ahubwo ku barokotse ubwicanyi bwakorewe abahutu. Inkotanyi ziramuvudukana ziramwirukankana. Mu Busuwisi yari yateguye konferanse, yabonye ahantu tubikorera muri Université de Lausanne, baratwirukana. Twagombye kujya gukodesha akantu k'agasare kuri gare y'i Lausanne tariki ya 4 z'ukwezi kwa 11 muri 2014. Nari ndiyo na nyakwigendera Ntamahungiro Joseph, muramuzi, wabaye mu Rwanda yandika muri Dialogue, muri kinyamakuru cya Dialogue, umurundi w'impunzi wabaye mu Rwanda igihe kirekire. Yigeze no kuba directeur wa Radio Burundi ku gihe cya Ndadaye, bishe Ndadaye nawe baramuhita. Nagira ngo rero uzakora ikiganiro gikomeye, kuko icyo narangiza nibutsa abantu yuko tujya gushyiraho uyu munsi wo kurwanya iyicarubozo mu magereza, ahubwo wazadufasha tukongera tukawugarukaho, tukawuvugurura nawe ukemerwa, tukareba yuko no mu Rwanda imbere hagira abantu bawushyigikira, cyane cyane bari abafunzwe ba Victoire Ingabire, ba umuryango wa Rwigara n'abandi, bakareba ku buryo ibi bintu nyine byarwanwa ku mugaragaro. None urabona ko nk'ubu njyewe yavuze amarira araza, avuga gereza y'abana, ukuntu yasanze abana bameze. Ndeza niba wica abana niko Rwanda rw'ejo, niba ubashyira muri gereza bagapfa gutyo, bakarwara ubuheri, amaso akavamo, inzara ikabica, ubwo n'izindi ndwara atabonye, urumva ko n'uwabasurisha yarababwiye ati murebe ariko muryumeho. Urumva rero murinda habi, navuga ko ufunguye agakarito karimo umunuko. Uyu munuko ugomba kuzasohoka. Ngarama yakubwira ukuntu bamufunganaga n'amavyi, byonyine uzararane n'inkari z'umwana, by'umwana utabikozeho, uzumva ukuntu binuka ari ibyaha by'umwana muto. None afata umuntu mukuru witumye umusarani, inkari, akabimara n'icyumweru, witwa yuko ngo uri mu gihugu ngo cya Singapore ukagira Imana. Ngaho naye mbwi. Kandi nibutse yuko ariya magrenade bavuga ngo yatewe na Bakayumba, ariya magrenade yatumye bafata Bangarama, ni Kagame wari wayateje, nk'uko ni Bugande yabikoraga. Ntaho bihuriye, nta muntu wamuteye amagrenade, ntawe, ni ubikora. Ni kimwe nka cya gitero cyo ku Kitabi. Nabyo mwabikoze ubushakashatsi mu Rwanda bibabaje, ariko bijyanye na strategy. Nibutse ko Kagame yize mu ishuri y'Abanyamerika, hari ibintu babigisha byo guhimba ibyaha. Urabona bashyize ingengabitekerezo ya jenoside, icyo ni ikintu cyabahimbye kiza gituma buzuza abantu mu magereza, gituma bongera impamvu zo kujija abantu zikagira. Nuko rero ikindi kiganiro tuzazana, bajya gushyiraho icyo bise Commission des droits de l'homme, bayishyizeho bati kugira ngo basinzirize bagonesha abantu. Commission des droits de l'homme zari kimaze, za association twasize muri Karado ntibazibujije gukora, ntiziraho. Riprodor abantu bo muri Riprodor bagejeje gukora bose ntibahunze, Riprodor ntibafunze ibiro byayo, bavuga ngo ntibagomba gukorera hanani, bagomba kujya amayeri, ari nabyo barimo gukorera Cyuma François, bagira ngo birukane umuntu wamukodeshaga inzu yararimo kugira ngo bamwirukanemo, kugira ngo nyine sembore y'ahantu Cyuma yabaye, aho abaturage baraza bamenyere kumusanga hazimangatane.
cyane cyane ko babona hatangiye kuvuka abandi bantu nabo bashobora guha ijambo nk'uriya David TV ni umuntu nawe yaje ari kwaka ijambo kwa Cyuma none urabona nawe yashyizeho agashene no kugira ngo abanyarwanda babone ahandi bavugira. Wabonye ko muri William Ntwari avuga ati abajyaga mwiyambaza umubavu mwiyambaza Ishema TV mwibuke ko Pax TV hari. Donc urumva ko birakenewe. Ibyo rero byo gupfuka abantu ku munwa nibyo bakora, nibyo Rashid azize, nibyo bazakomeza no kuziza abandi. Ariko ni twebwe tugomba guhagarara cyane nka muri umwanya wo kugushimira wowe nka Murindahabi. Iyo uba mu Rwanda wene nawe baba barakunyonze cyangwa warapfuye cyangwa uri muri gereza urengana kandi ntibari kubura icyo baguhimbira. Urumva bashaka no kwitiranya na Murindahabi kera wigeze kuba ministre de la défense ku gihe cya Kayibanda. Sinzi niba hari icyo mupfana n'uwo muryango ariko bashaka kuguhimbira ibyo bashaka byose. Muri make rero nje numva narangiza nkubwira ngo ahubwo uzategura ikindi kiganiro vuba noneho twinjire mu mizi Valanta ashobore gusobanura ibyo yavugaga mu kanya noneho nanjye ninjiremo nsobanure none ibyo ba Michel Musari bakoraga ibyanditse mu bitabo bya Gregoire Du. Ibyo byose ni ibintu bihari, amaraporo arahari. Abategetsi b'u Rwanda iyo umuntu abavuze batera inyo hejuru bakarakara bagatontoma ariko bari mu mafuti, amafuti dushaka ko akosorwa. Ari byo Rashid yavugaga ati dore mbereki ati yica Rubozo nirishire. Ubu ngubu se tuzi barimo kumukorera ibi. Karasira uwo nguwo ntuza Madame Damangi, abo bose barimo gusobanura ibibazo. Jay Polly wapfuye wamenya yarapfuye abamaze kumukorera ibingana iki, bavuga ngo yanyweye inzoga. Izo nzoga se wanywa inzoga zica umuntu. Ibyo byose ni ibintu bikwereka ko hari maguye, hari ubugome. Ariko nkuko nabikubwiye ubwo bugome bwatangiriye Bugande, hatashe mu Rwanda abatekinisiye bamenyereye yica Rubozo, kuko n'umukuru w'igihugu nawe niwe wayoboraga, niwe wari wungirije Basima House yari centre y'abamaneko. Ikindi y'abamaneko naho ngaho Ngarama yakubwiyeho bamwinjije, abamutorutiye abo bakapiteni n'abandi bose. Ibyo byose rero bikakugaragariza ko ari ikibazo gikomeye. Abanyururu babasereye amacupa yo gushyira mu gikoma. Murabona gushyira amacupa yangaye bakashyira mu gikoma cy'umuntu. Ubwo se urumva ubwo bwicanyi, ubwo bugome urumva wabusobanura ute koko bwana Murindahabi? Njye numva ari gushaka ikindi kiganiro. Icyo gusa navuga ni iki, nuko abategetsi b'u Rwanda nibibuke kwizogereza nabo bazazijyamo. None se nk'uyu nguyu ya Burunga uyu nguyu watorutiye wakoreye yica Rubozo Ngarama, urumva ko naje bundi bamufunze ari muri gereza ya Miyove aho yari agiye gukora yica Rubozo. Ariko umva byaramunaniye, ubunyamaswa ka santima k'ubumuntu karazamuka. Avugana na Musenyeri ati abanyururu inzara irabisha, arabizira kubera ko leta irashaka ko abanyururu bapfa. Ntabwo leta ibereho gutunga abanyarwanda, ibereho ko abanyarwanda bashira igasigaza igihugu vide, ikakigurisha abazungu, ikakigurisha. Ni aho ngaho narangiriza. Umbabariye kuba ndangirije kuri toni y'uburakari, nuko gusa bibabaje. Nta muntu yakumva ibintu tuvuze hano, ibintu Valanta avuze, ibintu Ngarama avuze, noneho nanjye nibyo navuga, uretse nje ko ngira amahirwe ntabibayemo. Nanjye nafunzwe ku gihe cya Habyarimana mu byitso by'inkotanyi, ariko ntabwo twakorewe ubunyamaswa bugera aha ngaha. Nabo bakubise abantu n'ibiki byose, ariko ntabwo twageze igihe bicisha abantu inzara, abantu bararyaga bagahaga. Murakoze. Urakoze cyane Joseph Matata. Nta watega amatwi akababaro ubugizi bwa nabi bwica Rubozo ngo niba afite umutima bitamutera nawe kugira akantu kuwe. Birumvikana rero, kandi icyifuzo cyawe cy'uko twazakora ikindi kiganiro kugira ngo mugire n'ibindi bisobanuro mutanga n'ubundi bumenyi mufite kuri iki kibazo cy'ingorabahizi, kugira ngo mugire icyo mugisobanuriraho abantu, rwose uwo mwanya tuzawushaka, kandi namwe tubashimira yuko muzawigomwa. Joseph Matata, yego uzatumiremo Simba Buranga John wabaye umupolisi, icyo kiganiro uzakimutumiremo. Tuzamushakisha nawe hari icyo ashobora kungura abandi, buriya urabizi. Joseph Matata, uri umuhuzabikorwa w'ikigo giharanira guca umuco wo kudahana n'akarengane. Twaganiraga uri mu gihugu cy'Ububiligi,
hanyuma Valentin Akayezu Muhumuza uri impuguke mu mategeko wabaye umucamanza igihe kinini muri iyi myaka ya vuba mu Rwanda, ubu ngubu ukaba uri mu gihugu cy'Ubuholandi. Nawe rwose turagushimiye uyu mwanya wigomwe, turakwifuriza kandi koroherwa na kiriya kibazo ufite cy'inkorora no kuba mu muhogo ijwi ritasohoka neza. Ubutaha turizera ko uzaba rwose warakize, nicyo tukwifuriza. Hanyuma Jean Bosco Ngarama, wakoze cyane rwose uyu mwanya wabanye natwe, wowe udusangiza ibyo wiboneye cyangwa se ibyo wagiriwe ariko wifuza yuko bitagira undi bikorerwa kuko ari iyicarubozo. Ni ikintu kibi, wabitanzeho ubuhamya bukomeye. turagushimira cyane kandi turizera yuko nawe uzongera ukagaruka kugira ngo wongere kugira icyo usangiza abadukurikiye. Mwakoze cyane rero. Jean Bosco Ngarama, wowe ukaba uri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, uko muri batatu mwakoze kwiga mu mwanya n'ibitekerezo n'ibyo mwasangije abadukurikiye. Dushimire cyane rero n'abakurikiye kino kiganiro. Wagira icyo ashaka kungura abandi, wagira icyo ashaka kugeza ku badukurikiye kuri iki kibazo, yewe tutanakivuga gusa, ahubwo niba hari n'umuti mu baba badukurikiye babona kuba baza nabo bakawusangiza abandi, byaba bitagira uko bisa. Mwese rero ndabifuriza ibihe byiza, ahasigaye naho ubutaha ibihe byiza kuri mwese n'abandi bose. mukomere tubasezeho mwese.